cyanjye rero najya ngambibona ngabona bakavuga ko mukuru wawe yarapfuye nkagira ngabona ni ibintu bisanzwe pe kuvuga ibintu birashoboka kuko ako noneho uyu munsi butuvugana nabyiboneye na handi najya gushakira inkuru cyangwa ngo umwe ngaturuke ku ruhande ngambwire ngo ibiki ni biki njye nabyiboneye ko nyine urabona niba bamubaje muri bari abakobwa yishe ubundi mukuru wanjye bakunda kumuhamagara fana ariko yitwa Francoise Francoise yavuze kuko harimo umukobwa umwe yakuye masaka bita Francoise kandi ngo ubundi mukuru wanjye twa tuyizere Francoise mburira na biriya bintu yavuze ngo mama ngo yinsaga bari abakobwa ngo nukubera ko bamwanduje sida umukobwa wanduje sida ku bushake uvuze ko ari umukobwa wari ufite sida yayindi y'igikatu bavuga y'igikatu originari arayimwanduza bivuze ko ari yishe abantu ashaka nko kwihimura iyo ndwara se waba wari uyizi kuri mukuru wawe kuko n'igihe bazamusiga n'ahantu baba bamufungiye bazaga bakamubura mama nk'ayo makaramu yagiye abicisha nanjye nkayikubita mu gutwi nkayihingutsa mu kundi gutwi njye ahubwo namubonye ndumire kazungu nari nzi ntabwo ari kazungu kazungu nubwo yaje mu rugo agasohoka mu nzu ariko wagira ngo nihinduranye ahantu ngo hari byinshi ashaka kuvuga hari abanyarwanda bamwe bagahungabana banahungabanye di ubwo urumva rero ni ikibazo nyine wabonye umubyeyi wa turatsinze Eric namubonye disi nyine rero kazungu nari nabonye njye nabonye namubonye niba ari uko yajyaga anyarakura nk'aho abakobwa akagenda yagendaga yambaye nyine ukuntu utamenya kuko haramukekera ibyo bintu umunega ari umuhungu mwiza kuko n'aho hantu n'uwo muntu wari uwo muntu wahaye pasifani yajyaga ajya agakinira n'abana be akabagurira amandazi bakarya nyine tukabona barishimye rero njyewe kazungu numvaga bavuma ntamuhoye mbona bampinduriye nk'uwo mukuru wanjye fani irangamuntu yari ayitaye Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Shema kwe subscribe anga nkubwira ngo hahuronke mu byo ukora byose ojuruduyi tudosita somoma at this moment ndi kumwe n'umukobwa twaganiriye mwamenye kubera ibyago twahuye nabyo bo abanyarwanda ndetse na societe nyarwanda by'umugabo witwa Kazungu Erdeni Kazungu Deni rwose wishe abantu barenga 14 babiri muri abo ngabo akabateka mu isafuriya undi we ni umusore nawe witwa Turatsinze Eric nawe yishe bose Imana ikomeze batuza heza kandi barukire amahoro uyu mukobwa rero mpamvu turi kumwe aha ngaha mukuru we yitwa Fanny cyangwa se Francoise ni umwe mu wiswe na Kazungu niwo munsi yabyivugiye bamwita Nadinadi komera amakuru ni meza twari tuburanye turongeye turabonanye kubera Imana nubwo atari ibihe byiza ariko ntakunde urakomeye ariko urebye ntabwo meze neza cyane ntabwo wakumva inkuru nk'iriya ngo nawe ngo uvuge ngo urakomeye ntabwo nakubwira ngo ndakomeye cyane ariko nta kibazo mfite gusa ndashimira Imana mbere y'uko twinjira uyu munsi mu rukiko reka banze mpere nyuma y'uko nahuye nawe n'ubu ngubu waryama ku karoti iki yewe naryamaga nkumva mu mubiri wanjye nameze neza nyine nkarota mbona mukuru wanjye yaje turi gusangira nkuko twari dusanzwe dusangira ariko n'ibyaha nyine by'indoto umuntu arota bitabaho nawe urabyumva ibindi nyine kubimaza ndumva ari birebire uri kubwira ni birebire muri iyi minsi ishize waramukumbuye cyane birumvikana ntabwo byabona naramukumbuye cyane so uyu munsi rero tariki yani 2021 ni tariki 2021 ukwezi ni Nzeri nibwo urubanza rwa Kazungu Deni rwatangiye kuvuga ngo ari kuburanishwa ku minsi 30 wahageze ko ntigeze nkubona nahageze ariko nasanze basoje ako nahageze ariko nubwo nahageze ntabwo nyine nashatse abo mbaza nyine bambwira uko byagenze bahageze mu gitondo banyuriyemo muri makeya wahageze nka ryari nahageze nka saa yine n'igice gutyo saa tanu zari zigiye kugera urangije usanga bagiye nasanze bagiye ntibyakubabaje cyane byambabaje cyane byumve byambabaje numvaga nshaka kumubona
Ikagenda teze kandi mukobwa wanje. Iyo ntago nashaka urumva ntago yari ubuhoro. Sinzi. Basi nkana mbona ngareba icyo kigenge cyahabije isi yose. Umuntu wica abantu bangana gutyo. Iyo nashaka kubona akazungu wariwe. Ese ntiwari burwane koko? Oya ntago nari kurwana. Okay. Ariko nubwo utahageze ufite smartphone. Bya byakunda wabonye ibyabaye. Nabibonye. Wabonye ibyari meze bite cyangwa ugira umenye no story w'ukuntu wabyiboneye, umenye amarangamutima cyangwa se ibyiyumviro n'amarangamutima ibikuvamo ku byo wabonye mu rukiko. Sanje rero. Najyaga mbibona ngabona bakava ku mukuru wawe yarapfuye. Nkagira ngabona ni ibintu bisanzwe pe. Kuvuga ibintu birashoboka koko. Ako noneho uyu munsi butuvugana nabyiboneye nahandi najya gushakira inkuru cyangwa umwe ngaturuke ku ruhande ngambwire ngira iki n'ibiki njye nabyiboneye ko nyine urabona niba bamubaje muri bari abakobwa yishe ubundi mukuru wanjye bakunda kumuhamagara fana ariko yitwa Francoise. Francoise yavuze kuko harimo umukobwa umwe yakuye masoka bita Francoise kandi ngo ubundi mukuru wanjye yitwa Twizere Francoise. Fana nyine niko akundi wenda uvuga ngo ni fani nawe urabyo. Nuko bada froza bita ba dafi. Na bakorode bakabita koko. Eh. Rero nyine nabyumviye nyine gahinda kanyishe ndarira ariko nyine byatari ndihanagura. Ko narimbaje kubimenya cyane yatari. Yatari nuko. Kazungu yemeye neza no uyu munsi kumugaragaro abigaragariza isi ko yishe mukuru wawe. Yego. Ubyibonera uko yabivugaga asoma ayo mazina cyangwa se yavuga wabonye abivuga n'ukwicuza cyangwa abivugaga yemye ahubwo nyine abonaga abivuga agaseka wagira ngo biramushimishije. N'agatwenge kakazungu wakabonye? Nakabonye cyane rwose. Karagatwenge kavuze iki ku bantu mwahemukiwe, ku bantu mwabuze imiryango cyangwa se mwabuze abavandimwe bahitanwe n'uyu mugabo Kazungu Denis? Karagatwenge se ye mbura na bira bintu yavuze ngo mama ngo yitsaga ba bakobwa ngo nkwira ko bamwanduje sida bira bintu nge namunya ari kubeshya gute se kandi kimamba beshya nuko abara makugeje mu rukiko wabuze icyo uvuga bitushaka akantu kawe wivugira nge bira namunya ari byo yahimbye ahubwo bira bintu bigaragara kuko abantu yicaga hari yari boro. Boro gute se kandi ninabonye afite nk'ikintu yabamazaga nyine wenda niba sinzi nk'ibintu yabakuragamo wenda buriya akabijyana nk'ahantu mukamuha nk'amafaranga menshi cyane ko nta kuntu wakicuma umukobwa wa mbere ukageza kuri 14 none agashyiraho n'abo yatetse mbese mu Rwanda kuko abantu bamaze guteka abantu ni bangahe wumvishe? Ni uwa mbere numvise njyewe. Si uwa mbere wumvishe? Ni uwa mbere pe. Mbese ibyo bintu wowe urumva ari ibiki koko ko bibabaje kuko biteye n'agahinda? Bisakira irego ya noneho. Kazungu mbere na mbere avuga yavuze ati nk'uko ubivuze ute kumaje kuri sida njyewe ni umukobwa wayanduje sida ku bushake. Bivuze ko ari umukobwa wari ufite sida yayindi y'igikatu bavuga y'igikatu orojinari arayimwanduza bivuze ko ari yishe abantu ashaka nko kwihimura iyo ndwara. Se waba wari uyizi kuri mukuru wawe? Oya mukuru wange nta kibazo yari afite yari ameze neza. Tugarutse kuri icyo ngicyo cya sida ntabwo abantu bose barwaye sida ariko bajya kwihimura gutyo. Mbese abantu bose barwaye niko gusa umuntu wese awukoreye ikibi niko ujya kumwihimuraho? Aya reka ngenda mubabarira nkavuga n'ishapure. None se ibyo ni ibintu byumvikana ahubwo we ashobora kuba yari afite tageti ya biriya bintu yakoraga ko abonye ko babimubajije ukabona ari kwisekera. Nta n'ikintu bimubwiye pe. Njye nabonaga yishimye, yari yishimye kandi kuba turababaye. Kuba turababaye cyane rwose nubwo we yishimye. Murababaye cyane? Njye yansigiye agahinda ntazapfa nyize niyo naryama nkabitekereza sinzapfa nkakize kari agahinda yansigiye. Ubwo nk'aka kanya wamwitura iki Kazungu? Kazungu se yari ikintu namwitura kuko biriya bintu mbona akora nawe mbona ari satani imukoresha. Icyo wamwitura? Icyo namwitura Imana izamubabarire ku byakoze. Imana izamubabarire ku byakoze. Uyu munsi
kazungu ikindi kintu aburana cyangwa kugira ngo mfashe ingingo ku ngingo tuze kugira tuyivugaho gake gake cyangwa se tuyinonosora yabwiye abacamanza nibuka cyangwa se tarabashinja cyaha ati baro mufite mushaka mwayifata neza hize kubacika yego ijambo ryumviseho naryumvise cyane namye nibyo nyine nashaka kukubwira uriya mugabo bigaragara ko ni umuzimu ni umuzimu rwose wigendera nese niba yavuze ibyo bintu agatinyuka ati umupira mufite barabizi ko bawufite mu maboko yabo ngiye mbona kuko ari n'igihe bazamusiga n'ahantu baba bamufungiye bakamubura bamubura gute ko ntuzi ibirenzwe ra ko ziriya za kasho na za yose ngo ziba zirinzwe ko utapfa kuhagera ibyo ndabyumva ariko kazungu bigaragara kuko akorana na Sekibi ko ntabwo buriya imana biriya bintu niyo waba uri umuntu umeze gute ntabwo sinzi kubikubwira ngoye oyasekana abandi baravuga bati hari abantu bamuri inyuma ashobora kuba akorana nabo wewe uti ni Sekibi iyo Sekibi nibo bantu oya abantu bo ntabwo babura sibyo urumva niba narumvise ngo nako ntabwo mbizi narumvise nanjye ngo hari umukobwa wamucitse ariko ngo yari yamanje kumubwira ngo yaramusohoye ngo aramubwira ngo nyara muri kano gakombe inkarara zitwara rwose yari azijyanye he ese kandi bigaragara kuko yari agiye kuzipima ubwo nyine afite abandi bakorana ibyo birumvikana ariko ngo yasohotse kuri telefone ajya hanze ngo abaza umugabo undi mugenzi we ngo aramuhamagara ngo none se ngo mbigenze gute se nkuko zangana inkoko nzifite ngo mbigenze gute undi yamuciye mu rihumye ahita asohoka aca mu migenzo aho kwa kazungu nyine urumva ko nyine ibyo bintu mo kesi ndende ko bigoye biragoye cyane ahubwo umwanzuro w'urubanza cyangwa ngo urubanza tubone turusoze turuveho kugira ngo tubone turusoze turupfundikire tuzihinga gutya Rovensis niba nibuka 26 z'ukwezi azasa umwanzuro wo gufungwa ko iminsi 30 cyangwa se kuba yafunguye yaburana ari hanze wifuza iki cyangwa se witeze iki njye nifuza iki kuri kazungu se kuri uwo mwanzuro w'urubanza nta kintu mwifuza mbese umuntu nk'uriya w'inyamaswa wamwifuza yiki twanamutera n'ikiboko nyine umuntu nk'uriya w'inyamaswa ari nk'uriya wamwifuza yiki njyewe se njye nta muntu ugonora ni uko nyine mu rwanda bitabaho aha rero tugiye kumunogonora njyewe kera ku wamuma nk'ayo makaramu yagiye abicisha nanjye nkayikubita mu gutwi nkayihingutsa mu kundi gutwi uba ngo ntiwayicisha mu mazuru ahubwo wayicisha mu gutwi akaba ariwe uyimutera uyu mugabo kazungu rero abantu bagize ubwoba benshi aravuga ati kazungu mwatweretse isura niyo batari ko yari akazingo atariko ikigabo tubonye ni igihanyaswa kiratinyitse niko yabibonye nawe njye ahubwo namubonye ndumire kazungu nari nzi ntabwo ari kazungu kazungu nubwo yaje mu rugo agasohoka mu nzu ntako wanyangara nihinduranya ahantu ni uruvu menya yihinduranya njye uko namubonye ntabwo ariko siko namubonye nkumva bwa buranyije ndakeka ko n'abagabo bashobora kuba benshi bagize ubwoba ntange nabugize da ni ukuri nabugize nubwo ntari umugabo nubwo ntari umugabo nabugize oya birumvikana kuko abantu bari bamuzi ntabwo ariko bamubonye kuriya batwereka iriya foto yambaye agapira k'umuntu abonaga ari umuntu usanzwe pe ariko njye namubonye ndavuga ati uyu nguyu na ba bantu koko yanabica byo ni biriseriye abenshi bibazaga ku mutekano wa kazungu nk'amwe mu muryango w'abahemukiwe uko mwabonye kazungu arinzwe byaberetse iki mwari mubyiteze ese byabatunguye ndabona twebwe ukuntu twari tubizi ubundi guma kuko bari mubarize nk'abantu benshi cyane ariko urabona ni abantu impamvu ntabwo yari atangira kuburana mu mizi niyo mpamvu ntabwo yari atangira kubona ariko mbese buriya basi se bazamuduha nyine bashobora kubamuha ubundi dore reka gusana ibyabaye
n'abantu babyumva arano ari kuvuga ngo ukazungu banze kaburana uyu munsi buri ntabari kuburana icyo bari gukora ngo kuburana ku minsi 30 yo gufunga by'agateganyo cyangwa se kuba yaburana ari hanze aha rero ntago babinjira muri bya byose ari arega 10 cyangwa se ngana bavuga ibindi cyahaza utangamanya mu mushinje ikiba rero mu mizi niho bashobora kuvuga ati kazungu tumujyanye abaturage aburanire mu nteko cyangwa se arakomeza baranjyana ku rukiko aho niho bita mu mizi mu mizi naho hazamo inkiko zisumbuye urukiko rw'ibanza rukavuga ruti ahangaha turabona tudashoboye kuburanisha uru rubanza reka tumwohereze mu rukiko rukuru aho ngaho niho umuntu bari kuburana no mu mizi byose babyinjiramo abantu bose bari bafite amatsiko yewe nazinutse mu gitondo nari mfite amatsiko yo kuba uwo kazungu wamaze abantu kuko nashanze abandi benshi nubwo nasanze ibintu byarangiye ariko nyine abona basanze babibonye bambwiye ko byagenze yego bakubwiye ko byagenze gute nk'abantu bakuye mu tundu keya atari ibyanjye ibyo wakubwiye kenge nibyo bambwiye kazungu we ngo nyine ngo bagiye bamubaza ngo bamubajije ngo aravatiro hari ibintu byinshi nashobora kubabwirira hano nyine wabona nk'uko ukuntu ufata nk'abantu babiri ukaba wabibabwira wowe niko yashatse kuvuga ntabwo ashaka kubivugira mu ruhame nyine hari mu mushinjacyaha ko ngo hari byinshi ashaka kuvuga hari abanyarwanda bamwe bagahungabana banahungabanye di ubwo urumva rero ni ikibazo nyine wabonye umubyeyi wa turatsinze Eric namubonye disi namubonye agahinda kari kamwisha mana amabere yakoze atonse yakoze yikoze atonse nawe ariya marira ya mamemeri kashushanyije iki ku banyarwanda ndetse no kubabuza babo bishwe na kazungu ari amarira imana nageze nuko nasanze byarangiye ko nange iyo nsanga aribwo bigitangira nange ari amarira mba nayariza ariko kubera imana abanyarwanda ni nk'imana yakinze ukuboko kugira ngo nsange byarangiye gusa nyine pe byambabaje kandi abanyarwanda bose nta muntu mbese bitababaje bakimara kubona biriya bintu bisohoka buri muntu wese yababaye yego nawe wanababaye nange narize ndihanagura ariko ubu ngubu nyine ni ukwifata n'ubu ngubu ariko ushobora kuri nk'umuhungu nawe kubera iki abandi bakobwa bakunda kurira ariko abahungu niba badakunda kurira nawe ushobora kuba ukomeye cyane ufite umutima ukomeye cyane ntabwo njya kurizwa n'ibyo mbonye byose mba narize nyine araho nshobora kwiherera nkarira ariko ntabwo narangomye kugaragariza hari abantu muri komenti bashyira ikisoni bakavuga batari ko abandi ko barira ko mama turatsinze yarize barandira udukoko twabagezeho bakagira agahinda ati bano bakobwa biyitirira abantu nk'uko batarira cyangwa ngo bagaragaze agahinda ati ubwo ntibaba bashaka gutwika cyangwa babeshya abo rero bavuga ngo umuntu ariyitirira njye ntabwo niyitirira Francoise ni mukuru wanjye pe kandi ndabizi na kazungu bwe yabyivugiye Francoise ni mukuru wanjye atuye Masaka ntabwo ari byo niyitirira si byo niyitirira ntabwo ari mukuru wanjye tuvukana ku babyeyi bombi ariko tuvukana kuri mama ageze ubundi mama wose uwo aba ari byose kuko mama mwaravuye ku isoko imwe ubundi ibyo rero nanone byo kurira mbasobanurire njye ntabwo njya mpfa kurira hari aho mba niherereye nkarira nkarira ndetse ni nk'uko umuntu wese umugaragariza agahinda kawe oya hari n'uko agaragariza bakakwishima hejuru none se ntabwo ari nk'aho ugaragaza agahinda kawe ahantu hose ugeze vuga ikintu uri seriye buriya iyo ubabaye ikintu kivuga uri seriye cyane rwose nawe ibyo kuvanga agahinda ngo ngamarira amarira oya burya Chameleone yaririmbye ati bari budaturi ko nabo ati barara tuseka nabo bivuze ko n'ubundi abagome tugenda nabo ushobora kureba bati ato ati se n'ubundi nk'uko yabivuze ati ko ari babandi yakuraga hariya ubundi kiriya kirarira iki hari benshi bavuga gutyo ntabwo byabura abanyarwanda se n'ubaze bamwe na bamwe si twese ntabwo byabura rwose ibyo si byabura so uru rubanza rero rwa kazungu mu ishusho warubonyemo nkawe niba hari imanza witabiriye wabonye rufite uwuhe mwihariko cyangwa se uburemere kuruta izindi manza zabayeho mva ruriya rubanza rufite uburemere ahubwo bunarenze nagiye mu manza nyinshi ariko ruriya gu ruriya gu ni hatanu mbese warubonye ute ruriya icyo cya mbere nabonye nabonye umugabo wishimira ibyo yakoze
Uburya ibyo guseka bisobanuye kwishima. Yego. Nabonye umugabo utinyitse. Yego. Nabonye umugabo wabaje abanyarwanda benshi. Cyane. Nabonye umugabo w'umusore. Ufite imbaraga zo kwica koko. Muna n'abantu bababaye. Kenshi nakuruyemo. Ubona kazungu. Wigeze kugera iwanyu nkuko bitubwiye. Mugahura sohoka. Ni iyihe shusho ya mukuru wawe Fanny Françoise yahise kuza mu maso? Nyero kazungu nari nabonye. Nge nabonye namubonye. Niba ari uko yajyaga nyarakura nk'abo bakobwa akagenda yagendaga yambaye nyine ukuntu utamenya kuko haramukekera ibyo bintu. Umunega ari umuhungu mwiza kuko naho hantu n'uwo muntu wari uwo muntu wahaye pase Fanny. Yajyaga ajya agakina n'abana be akabagurira amandazi bakarya. Nyine tukabona barishimye. Rero ngiye kazungu numvaga abamana hamuhe mbona bampinduriye. Fata ubu niyo kazungu narinze. Ntago namubonye mbone nkubone namubonye kuri YouTube rwo bamugaragaje. Ko ngiye nakubwiye ko nagiye nsanga byarangiye. Ariko urumva namubonye nyine. Nyine nabonye kazungu nabatu sinzi. Bitewe n'uko ameze noneho n'imboga aramugana gufashe. Ahita kurangiza. Naherutse umbwira uti papa aheruka amubwira ko Françoise yapfuye yishwe. Nanone ngubu ku munsi w'urubanza rwa kazungu papa wawe nta kintu yigeze avuga cyangwa se atangaza. Papa yarangiye kuza ariko yari afite akazi. Namuhamagaye nsanga afite akazi. Ndavuga ati noneho reka njyeyo njyenyine wenda kuri 26 ntibishoboka ati tuzajyana. Niko yamubwiye. Niko yakubwiye. Wumvaga afite intimba ku mutima. Ntabwo intimba yabura. Ega buriya n'uyu mwana nibura n'uyu mwana yaba atari uwawe ariko waramureze agahinda ntabwo kabura. Yego. Ese ubungiye amabere yanjye siyikoze kandi ntonsa nubwo ntafite uwo natakaje. Nyine birumvikana nawe rero nyine peye nyine yamamagaye numva ababaye ababaye cyane afite n'agahinda kenshi cyane. Ibyo birumvikana. Abana bo bimeze bite? Sha abana ntabwo mperuka kubavugisha. Kandi ariwe mama wabo usigaye? Nanjye mama wabo usigaye ariko se niba abana baba kwa nyirakuru bakaba bari kumwe na mukecuru. Wenda icyo nsigaje ubu ngubu ejo bundi nashakishije udufaranga nyine navanga reka mboherereze. Ubwo ibikapu byabo nyine bajya ku ishuri. Nibyo nzi ndabakoreye. Ari ugomba no kubasura na de. Ugomba no kubasura ukagera ukajya kubasura ariko reka nyine mbanze ibintu mbanze mbisoze nzajya kubasura. Cyangwa ufite ubwoba kubasura byo rwose ibyo ni ibintu byumvikana. Ntaho ufite ubwoba bwo kuzagera bakakubaza mama wabo ahantu hari. Uyu ari ubundi mukuru we muri wowe yarabimbajije. Cyangwa mbaje tumenye ko tuzi ko mama mubana abahehe. Rero ubwo nabuze icyo mvuga ndamukopa kubera kuba icyo namusubiza. Nadine mukobwa wanjye hari umuntu wateye komenta n'ubu ngubu ndacyayibuka atekereza ngiye twakoranye ikiganiro. Yaravuze ati Nadine mwana wacu wagarutse ururindi ukava muri iyo Kigali. Iwacu duhinga tukeza tukarya neza urashaka iki? Ese ibyo nabumva ko wenda gusubira ururindi ari byo. Mbese njya uri kuba nta muntu ushobora kuba nasubira mu cyaro nkajya guhinga? Isuku ntawe uzi icyankuye se kugira ngo nzaho ngaho. Guhinga ndabyumva pe nanajyayo ariko se niba barumuna banjye bahinga wenda nkaba mbona nuko dufaranga nkanabohereza ngo bahingishe urumva najya mu rugo byo bikamarira iki? Buriya hari nyine baba bagira ngo ni ukuba umuntu yakonga kujya kwicara ugiye kwicara mu rugo wenda nabonaga nakonga sukari nkabohereza ngo nawe ngiye kwicara mu rugo. Ntusiga ibyo ni ibiki? Hano hari ikintu uvuze uravuga uti se bazi icyankuyeyo? Niki cyagukuyeyo? Cyangwa rero ikintu cyankuyeyo si ndakubwira ko ari ikira. Nta kintu gikaza cyankuyeyo. Ikintu cyankuyeyo ni uko nari nanze kwiga nyine navanga reka ningire i Kigali. Nabonye mukuru wanjye agiye navanga reka nigende. Yego. Wanze kwiga? Wagarukiye mu wa kangahe? Nagarukiye mu wa gatandatu pirimeri. Ibi ntabwo wigeze ukarajya muri segonderi? Kwari nka ryari na de? Hashize igihe kinini. Ntabwo ubyibuka? Ntabwo mbyibuka rwose hashize igihe kinini. Ujya wicuza se kuba waracikije amashuri cyangwa uravuga? Ngira ngo ndicuza cyane. Ukabyifuza ku buryo se nk'ubu ngubu ubonye umuntu
kwemera kwishyura ishuri waryiga ya nasubira kwishyura nubwo nshaje nasubira rwose ariko uracyari umwana ushaje nasubira kwishyura naho ibyo kuvuga ngo ibyo byo ngo ukuvanga umuntu ngo ngwera ngo nsubire mu cyaro ndaguha urugero wenda urabizi mu cyaro bantu urabizi ko batunzwe no guhinga rero wacu ahantu tuba n'icyayi baragisoroma simvuze ngo iwacu wenda ngo turakenye cyane haba hari amasamba abana barahinga ariko iyo mbonye n'utwo dufaranga navuga ati reka mbohereza ku gasukari mbashyiremo n'abo bahinzi nabo bakishima ndetse ubwo ko ninsubirayo rindi uzajya ubiba uwo mukuru wanjye wabibaga ko yagiye rindi uzabibakorera uzajya muri kimwe nta sukari ndetse urumva nyine byashoboka ntibyakunda ntibyakunda rwose niyo mpamvu ko muri Kigali ugahiga ntabwo mbwira nzaguma i Kigali igihe kizagera igihe kizagera ngende nawe kandi wumva nyine umutima wanjye mbwira ati subirayo nzasubirayo nkuko wanajya no hanze ukajya muri za Amerika na za Canada byose ibyo birumvikana rwose kuri na mwiza ngo ibyo birumvikana akakuza kujyayo wowe mwiza ni ku mutima niyo azagira ukubeshya ese kandi uko umubiri ngo babaho da haje gusanga umuntu ku mubiri ari mwiza ariko mu mutima we ari se kibi yigenda ariko uzina kazungu wari inzo ugasanga umutima ni inkuru none se nyine ariko ni abantu b'inzo baba ari beza ubundi mu busanzwe Ya bajya gavura iwacu ngo abantu mize muri yanga ibituku ngo abinyamunsi niko rero arumva bavuga kazungu ya nawe rero niko twamufata we yaryaga mu nzu nawe cyane ariko azubundi umuntu wariye abantu ubundi ibyo ngibyo urumva yakwirirwa ndetse nyine umuntu utegeka guteka abantu akabarya ubwo icyo atakora ni iki ni ukuri nyamunzu urumva byamunanira wa mugani none se ako nta kantu gatoto kuri we ni ibintu byoroshye rwose wowe ni nko kuzimya buji ase iyo ubonye kazungu ukamwitegereza gutya isura nk'uko wayibonye kuri tube akayikwereka neza ibuka n'ukuntu wamubonye ukamukurura urumva ukamureba gutyo neza nyuma yo kuvuga ngo gusambanya abakobwa no kubica ubona nk'icyo kintu kinini yarashoboye yakoraga ku bakobwa kazungu ariko ngo ntanugwenda ngo basamaraga babaga babyumvikanyeho ehe dore ko namukuru wawe ngo yaravuye iwanyu rwose ngo atega imodoka higi rwose yateze moto aramubwira ati wowe ntabwo ari ukuvuga ngo si umubwire cyangwa ntabwo ari ukuvuga ngo nuko nawe mushobora guhura wenda mukamwahure mukabari mukaganira nyine mukishimana ariko nakubwira ibyo ni ibintu byaba buri mukobwa wese nazagira ava ngo abakobwa nazagira umuntu wabeshya ngo abantu babeshya ngo yagiye ahura ngo n'indaya gusa oya izo ndaya na zo zirarengana n'ubu nawe mushobora guhura mukishimana yera mwasangiye noneho uko ushaka gusanga umuntu ahantu ukavuga ati se waje nka kugurira kamwe nyine cyangwa wenda twa tuganira hajya muganira ibiganiro bikajya mu bikorwa ubwo nanjye akabuka ariko byagenze yego ese ubundi uhabwa mukuru wawe yari indaya ntabwo mukuru wanjye yari indaya ahubwo ubundi ngo wahinduye n'izina wasigaye bitwa indangamirwa da ntabwo mukuru wanjye yari indangamirwa rero mukuru wanjye yakoraga ibiraka yamanje gucuruza akabari bita ku munyinya akabari karahomba nyine yakoraga ibiraka biri aho ngaho ariko yari umukozi uzi umukobwa wishingira akabari ukuntu aba ari umukozi cyane none se nyine bavuga ngo ni indaya sinzi ahantu babikura nadi tumeze nk'abari kugana ku musozo uwo nguwo kazungu abantu benshi b'abaturage na gahinda bavuze batari ko mbo mwamudu tukamutera amabuye n'uwanayibonye bavugije induru bashaka kumwirukaho kurya polisi itahaba barebunda mwica uba mubona nanjye nubwo ntageze byarangiye numvaga nibugiye ari nk'amasarabwayi nk'atanu mu ishakoshi nka mwasa nuko ntageze byarangiye kandi abona nyine nibyo abantu tuba twivugira ntabwo buriya bintu wabikora ese wabikora gute abayobozi baba bagiye he ariko wanamuniga ata mbese umubonye ukamuca urwaho ufashe wa muntu bakubwiye ngo bakubwire nkawe ngo reka ngo tumuguhe urebe icyo wamu ikiganza cya se cyawe ni garira josi koko ariko wajya ubyihorera we niwe bamuguhe bakamushyira ati mukoze icyo ushaka waba ikintu wamukorera yenda mukubita umusumari
bamukubita umusumari. Ngiye rero iyo shuma iyo karamu yabajombaga ngiye nayo nayijomba mu mukono ngiye nkamu mugongo nanjye nkamukuramo amara ukayamwereka nkayamwereka nkuko yabigenza kandi mwite dore fata gutya cyane rwose fata ibyawe ukayasimbiza kwa mwishyira icaro bazahita yubwoba none nese abantu kuyabishe kuri iyi nabambwe nkuko babivuga se nirabyo bavuga ngo hari umuntu wasabonye ubambwa biriya byakorewe Yesu na kiriya gisambo naho kubambwa byo ntabwo bishoboka ariko bana anatanga n'itegeko umuntu yamubamba ugashyira ku gitara haruguru ugatera imishinga wita ngo ikira mu Kigali ukajya umubariza aho hari hejuru utubavuge hera hejuru sha bavuge basi ujye uvuga uwo wishe buri muntu utazi n'uwo wibagiwe n'uwo wibagiwe umushake umumenye ubwonko bwawe ubirindure cyane buri zina urizana kuko nawe ujya kubica avuga ati muzane iyo telefone tubwire umubare w'ibanga duha amafaranga ufite amagana inshuti zawe niyo yose akajya avuga nkuko n'abandi babivugaga ese wabugani uko zasunyirutse ibuye icyo gihe ariho fayini ntigeze wahamagara ngo ababwire mu munyereza amafaranga kugira ngo ukazunga abone ukuntu yamwaka wenda kereka niba hari abandi yahamaganye ntabwo yigeze amamagana wasanga arazi ku kintu kazi ko nayo mfite ntabwo yari kumpamagana ariko nyine ngebye numva ngo nuko arabagiye yambwira ati muhamagare abantu umuntu uzi neza ko yaguha amafaranga umubwira yakohereza umubwira n'umubare w'ibanga nakora umuntu yaba agufatiyeho icyuma rero ubona ko ari seriye uhita uhamagara da ubwo tumugire vuba dore ifusi yambwiriye nshaka miliyoni ukarabeshya ahubwo kugira ngo bayakohereze bikagenda gutya nyine kuko uba uzi ko wenda n'uyu wenda nayaguha ari bukure kure uba ugomba kubivuga wihuta uri umukobwa mukuru wagira inama abandi bakobwa badukurikiye aha ngaha abakobwa bagira ayahe makenga mu gusura abahungu cyangwa se mu gusura n'abandi bantu si abakobwa gusa n'abahungu bagira ayahe abahungu se aba bakobwa cyangwa se abahungu bagakwiye kwitwara gute mu gusura no kwa cyangwa se mu kumenya n'ikintu abakobwa ngiye ikintu nababwira mwa bakobwa mwe rwose umukobwa ujya gusura umuhungu niba ugiye gusura umuhungu ukaba usize mugenzi wawe mu rugo mubwira aho ugiye wumva niyo waba utahazi n'ugerayo uhita umuha aka mesaje umubwira ati ndaha naha umuhamagaza nimero y'uwo muntu umwereza na mesaje ya nimero y'uwo muntu ugiye kureba kugira ngo niba uranabura wamenye n'aho ajya gushakishiriza ndumva abakobwa aribyo nababwira mbere yo kugenda aka mesaje iyo nimero iguhamagaye isigire mugenzi wawe usize mu rugo yego nugerayo umwandikira imisaruro mubwira ati ndahageze umanze upereza aho hantu uri mubwira ati ndahageze rero urabona ko ba kazungu babaye benshi n'imbura menya aho ubariza da akanakwandika mesaje ariyo ntabwo ati ko mbona ari kumpa byeri nyinshi cyane ati wabaye maso cyangwa uko namuhamagara ukamubwira ati wansanze ahangaha ikibazo ngo manyinya ziraryoha ariko buriya kunywa inzoga ntabwo ari ukunywera gusinda cyangwa unywere ngo gusara nywa ukontorore niba ubona umuntu mutari kumwe uri kunywa inzoga utamuzi nywa ukontorore mbese uyu muntu turi kumwe ni muntu ki turaziranye se mbese umuntu murahuye bwa mbere utangiye kumwisanzuraho n'umuzi mbese urumva ibyo bintu ni birebire abakobwa rero babe maso rwose so ubutabera bw'u rwanda twizereramo tunakunda bukora iki kuri iki kibazo nk'iki kibazo cya kazungu se abakobwa bagomba kubafatira imyanzuro rwose gutese kandi bagomba kubafatira imyanzuro niba umukobwa umusanze mu kabari mu baziranga muntu akira umvugira akantu nako buriya bivuze ko ibintu by'indangamuntu n'ibyangombwa byakwiye kwitabwaho cyane niba ugiye kureba umuntu ukabyarawe ese ufite ibyangombwa wera ngo nk'uko bajya kora nk'umukwa bagafata nk'abana badafite nk'ibyangombwa mu kabari nk'ubwo bagufashe wavuga iki ibyo byangombwa ugomba kuba ubifite ibyo ni ibintu byumvikana kugira ngo rega n'umuntu n'aburamenye niyo bashakishiriza nk'uwo mukuru wanjye fani irangamuntu yari ayitaye impamvu byaragoranye no kuba wenda banamubona nta byangombwa yari afite yari amaze gutamya irangamuntu nka zingane eshatu
numva rero nyine ni ibintu byumvikana. Okay. So inama ya nyuma cyangwa se ijambo ryawe ry'ihumure ku Banyarwanda muri rusange ni irihe nk'umuntu wabuze uwe mu nkundura y'abakazungu yahitanye? Ijambo ry'ihumure ni abahanga. Nuko abantu bose twabuze abacu tugomba kwihangana. Nyine tugampe tugatuza ntitukomeze kubwanuka cyane nyine biriya kiriya ni igihe Imana yaraguteguriye. Natwe twese ntabwo tuzi ibizatwica. Rero niduhumure dutuze, nanjye ndimo ndimo nditurisha n'abandi bose babuze ababo bihangane kandi Imana izaba yirukora idashira. So guys, rero badukice ku Rugendo TV mwabibonye twageje nkuru nyinshi zo ku rukiko uko byari bimeze, uko Kazungu yaburanye, uko byagenze, mba mutima zakurikiye urubanza byose mwabashije kubibona mubona ibyo ari byo. Nangari twabiyotereka tujye gusura Nadine wabuze mukuru we Francoise Fanny, atubwire nawe uko abyumva, uko yabyakiriye, ariko murumvikana already nta kababaro n'agahinda. Gusa kuri aravuga ati nyina byakiriye maze igihe kinini mubuze, ariko ndizera ko ubu ngubu ari buryo bw'Imana dushobora byose. Murabizi njye nitwa P Onika Suez Nixi Hambaga Katero Katabuga ari insoro hose shimwe pfundi mashano pro JPZ sombrero yo boy Yodano, kuri kamera ni Kwizera Jean Claude. Nadine komeza kwihangana, mukuru wawe aruhukiye aheza. Undi baravuga ngo umuntu aravuka agakura yarangiza agataha, ariko imbuto yeze kuba turi kumuvuga ni uko yakoze neza cyangwa se ari umuntu mwiza. Yaba atarakoze cyangwa atari umuntu mwiza, atarasize na murumuna wawe mwiza umwifuriza ibyiza, ntaba ari kuvuga. So don't worry, aruhukiye aheza, komeza ukomere kandi wakoze cyane. Shika amakigabo.